biraterwa n'ubuzima ubayemo. Niba ubayeho neza ukomeze ushime Imana, niba nta burwayi utaka ukomeze ushimire Imana. Ariko hagati aha twebwe nk'Icyapa TV twasimbutse twikoza mu gasyata dusura umumama uhari, araza kugenda gusangiza ubuzima bayemo, ndetse uraza kumva byinshi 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 ku buryo nawe biza kugukora ku mutima. N'umuntu ubayeho n'uburwayi n'ubuzima bugoranye bwa Kigali, ariko nawe ba hafi ukurikirane neza iyi nkuru nigukoraho kandi ugire icyo ukora. Reka dutangirane n'uyu mumama. Muraho mama? Uragerageza kuvuga cyane. Muraho neza. Amakuru y'imise turaho bukeye. Uratangira wibwira rero abantu bakurikira Icyapa TV. Amazina yanjye ni Mushimiye Imana Oliva, umubyeyi w'abana barindwi n'umugabo. Umugabo wanjye yitwa Mugenzi Emmanuel. Hanyuma abana barindwi bose mubana ahangaha? Turi abana. Hanyuma se abana barindwi bose ko numva ari benshi, ubasha kubatunga gute muri ino Kigali? Urebye ukuntu babayeho ubuzima bwo gupfundikanya ntabwo ari ubuzima bwiza. Kubera ko nari ntunzwe n'akazi ko kuzunguza, nta babyeyi ngira n'umugabo we, nta babyeyi ngira, nta muryango agira. Twaje guhura rero na wasohotse mu kigo cy'imfubyi dushaka ubuzima. Mu kubushaka rero nyuma najyaga ndwara akaguru, akaguru karagenda karamuha igufa riracika. Ubwo rero mbayeho mu buzima butoroshye. Umugabo niwe ugenda akagenda agashakisha abana ngo barebe ko barya, ariko kwiga bisigaye byanga. Ntabwo babasha kugera mu wa gatandatu primeri kubera nta bushobozi bwari buhari. Undi wa kabiri rero arakomeza. Muri kwa gukomeza nabwo igufa ryanjye rimaze gucika. Naje kujya i Kanombe nyine. Ariko watubwiye, wenda dusubiye inyuma gato, watubwiye ko waje kugira ikibazo igufa ryawe rigacika. Tunyuriremo neza byaje gute, ni igufa ryahagana he ku mubiri wawe, bimeze bite, byari byagenze gute? Igufa ryanjye rero ukuntu byatangiye mu rugo ni ku Kibuye Rubengera Karongi. Ababyeyi banjye bapfuye intambara ikirangira. Muri kwa gupfa rero nagiye nyura mu buzima butandukanye. Muri bwa buzima kugenda nyura mu buzima bugiye butandukanye, nararyamye nsanga akaguru kanjye kihinnye. Nsanze akaguru kihinnye rero mbwira sogokuru ubyara mama wandiraga, ndamubwira ati akaguru kari kundya cyane. Wasanga waratsikiye cyangwa wasanga nyine ari imitsi. Ariko ubwo kubera ko ntari mfite kirengera n'ubwo buzima niberagamo, navaga kuragira, kurya byari bigoye. Igihe kimwe rero nza kujya kuragira ahantu bitaga ku Kanyamurinda, hari hari umwarimu, nza kumenya yuko ngashaka umukozi wo mu rugo. Ubwo naje kugira gutya numvikana na kabyara kanjye, twarakundanaga, bamwitaga Wifashije. Namubwira ati rero Wifashije, ngewe ndi bujyane imyenda nyihishe, nimara kuyihisha ngewe inka ndi buze gusiganira zirongora zijya mu rugo. Ariko ngewe ndi buze kugenda, uriya mwarimu yambwiye ko azanyihera akazi. Imyate yari yaranyishe, nta koga, nta mwambaro. Ubwo nabwo naragiye mpita mbatoroka, wa mwarimu turajyanye atangira kumpemba amafaranga 1,200. Uwo mwarimu yari afite umugabo bamwitaga, ndumva izina nakiryibu, bamwitaga Nyirishema. Hari Nyirishema, irindi niryo ntibuka, yari umuporofeseri. Ndagiye ndahabaye tukazinduka saa cyenda, ubibaze bwa mbere mpage. Bazanye imyenda ngira ngo ni ubwa mbere nari nyibonye.
narafuze ndafura urumva mbana n'ubumuga bw'akaguru karanja na muntu wo kubibwira kakuguguna ikanguguna narahurudutse nikubita hasi ubwo ntibari banangaburira kugura nashonje ndashonje nabwira ati nukuri imyenda ndumva ndushye arambwira ati ifura nyine no kujya ngo turebe kuza akazi ndihangana twari dusigaye ndadufura ubwo nabwo bwarakeye babona ndi umwana nari umwana ukunda kwicisha bugufi ngo ndeye kwaho hantu nahamara kabiri ubwo ufite imyaka ingahe nk'icyo gihe ubwo wendiri gushyira hafi muri 13 hafi 14 mo gutyo hakubwo urumva gukura neza byari bimaze guhagarara mize nk'akana kagwingiye ubwo ndangije ndahabaye nawo nago nahamaze igihe kirekire muri kwa kuhaba ariko nsubiye inyuma kwa data wacu baje gushwana ibintu barabi bose barabikusanya bibananira kuba bakumvikana ubwo nsubiye inyuma nkiri kwa marume nkiri kwa sogokuru naragiye ibintu munangira inama arambwira ati ko ibintu byasobiri kuribwa bose basowanya akaba nta muntu bari kurera mukuru wawe akabutaza haba wagiye kubaza ibintu by'iwanyu ninjiye mu bintu ako kaguru nsubiye inyuma ukuntu kaje kajya kwihina niho ntabivuzeho neza nari nacagaguye naragiye ambwira ukuntu ndi bujye kubarega arambwira ati wowe uri bujye kwa meya kera bamwitaga burugumesitiri bamwitaga nta wezi misi anyereka ibiro byiwe aranshorera yari umuhungu wo kwa data wacu kwa Ntarihamije Felisiyani niwe wari burugumesitiri hoya uwo ni umuhungu wo kwa data wacu wari unyigishije kujya kure yego ndagenda arambwira ati rero papa wawe yari yarambwiye muri batisimu kanini na data wacu yajyaga ambwira ngo nzamenye bashiki banjye ati wagira ngo urupfu rwari rumurimo ati none reba ba papa ibintu byose yarabyikubiye ubwo ibintu byari byaragiye kwa papa wiwe yarananiwe kumvikana na wa data wacu mutoya n'abagabo ubwo ba data wanyu ni babiri bari kurwanira mu bya papa wawe mu bintu bya papa wanjye ibintu byaje kugenda ari ibyo mu nzu ari ibiryamirwa ari amasambu nyine ibyo byose byagiye ku muntu njyewe ngenda rero ambwiye ati genda ujye kubibwira burugumesitiri ati kubera ko ubuyobozi bwo hasi reba burimo ikiryango wowe genda ujye kwa burugumesitiri naragiye nk'akana gatoya kubera ubuzima nari mbayemo nari nambaye nabi hari wizo bitaga edifesi niko bazitaga naragiye babanza kunyirukana bagira ngo ndi umusazi ariko babonye yuko nkabubaha bakambwira ati genda najya kubisatira ibiro bya meya najya kubegera bakongera bakansubiza inyuma umugabo wumva avuze meya mumenye ko ari burugumesitiri icyo gihe yari burugumesitiri bigeze aho ngaho baragenda baramubwira mu bishoboka baravuze ati reka ako kana kinjire narinjira urabizi ko iyo umuntu uri kujya kumwibwira uvuga ati ngende uwo kwa runaka nyibivuga numva ko yari azi papa wanjye arambye babona mfite inzara nyinshi arangije arambwira ati uri umwana watabuti nasigaye muri abana bangahe turi abana babiri mukuru wawe se hari urahazi ni ntago mpazi arangije aba ahamagaye rokodi fesi arababwira ati nimuze hano yabahaye amafaranga baragenda banzanira fanta banzanira n'irindazi narariye maze kurya arangije arambwira ati mwana ngashira impumu mbwire ikikuzanye ahangaha ndabimutekerereza byose arambwira turashaka ko ngufashe iki namubwani rero ntabwo mfite ahantu ho kuba ahantu hose byanze ntago niga nagira ngo muhamagare data wacu mumumbarize ubuzima naba mbayemo uko bumeze noneho ngira navuye kuragira muri kwa kuva kuragira ariko wa mugabo wa mumama yakundaga kunoteza cyane akambwira ngo iyo nza kumenya yuko ari wowe uzagira ubwenge
urwangaro nahaye mukuru wawe ni wowe mba nararuhaye umva mukuru wanje niwe wahabanje ariko nge simenye cyavuze mu mwana ngo yaramwangaje ngo urwangaro nahaye mukuru wawe ngo ni wowe mba nararuhaye ariko noneho wa musazanye wa muhungu wabo mukuru kuko bamwangaga yari yarahavuye arambwiye ati mama mbona afite ubugome nibajya bajya kuguha ibiryo iryo ningibangamenye maranye imyaka myinshi cyane nibajya bajya kuguha ibiryo uzajya uvuga ko mugiye gusenga bajye kugusangizanya n'abandi bana ndi koko mama arakwanga nurangiza ukaraga isahane iparato baguhaye uruhande baguherejeho nabarirwo uza kurya ntabwo ati sha mwaretse tugasenga rero nubwo wa musaza wanjye yaje mutekerereza ubuzima mbayemo ambwira inama yo kuba najya kubarega rero nkarega iwabo ngo yari papa we urumva niwe ufite ibintu byose nubwo nagiye kwa meya rero abumvishe ngo tugeze kwa meya aribwo meya yangaburiye arangije arambwira ati shira impumu mbwire ikintu nagufasha ndabimusobanuriye arangije amereza konfokansi kera bahitaga konfokansi ihamagaza umuntu nyine arambwira ati urupapuro nguhaye wa mwana we iyi bayitiretera ati warize ndamubwira ngo yanago neza ati nuze kugira umuntu yereka ati kandi nuze kuyiha umuyobozi uwo ngo umugore wa soanye kuko yari responsable atuze kuyimuha uri kumwe n'abantu nka babiri bakuru ati mugende murebe umuyobozi muza kugenda mushyire umuntu bamwitaga nyumba ku mikere kuko ntabwo nari kurushyira responsable kandi aribo nagiye kurega naragenda bahereza nihuse maze kwahereza konfukansiyo ya mbere ntabwo bigeze bayakiriye bayitesheje agaciro ndongeye nsubiyeyo yarambwira ati warayibahaye narayibahaye ampereje indi noneho mu kuyima ijyanywe na rokodi fesi turi kumwe baba bajyanye data wacu data wacu bamubwira ko azitaba ari ku wa mbere tukazana n'abaturage data wacu yaragiye ahitwa ngo hari ikintu cya papa n'aharimo urutoki baragiye insina zose bashyira hasi mbere y'uko ari bugende tukitaho ubwo ni insina zo mu isambu yanyu zo mu isambu yacu baratema zose barambika hasi baratemye barambitse hasi arangije tugeze abaturage ubwo urumva nari umwana hari abaje kumburanira nk'abantu bari bazi papa n'abantu bazi ubuzima mbayemo data wacu yarahagaze meya aramubwira ati sinshaka ko nta jambo wowe ngushaka nk'ubu data bazutse nkawe narihamije Felesiyani akakubaza ibiseke bibiri yagusigiye ubwo ni mukuru wanjye nanjye wamubwira yuko wabifashe uti data wacu araceceka abaturage amajwi yari menshi mubwira ati nta kintu nshaka kumva genda ufate inzu y'abana yasenyutse uyubake nurangiza usubizemo ibintu byose byari birimo nurangiza abana tubashakire umuntu wo kubarira kuko we byarakunaniye kandi ushake na mukuru we wabuze ubwo nihuse data wacu ubwo twahise dusohoka niko bari banzuye baravuga ati kandi ikitwa igikorwa cyawe cyose kiri mu murima w'aba bana mu isambu y'aba bana gihite gihagarara twaragiye tugisohoka tukigena imbere y'urariho abantu bari buvuga ati aka kaguru ko yagiye avuga ngo ntabwo azi aho katurutse twaragiye tusohotse tugeze imbere y'ibiro byameye ubwo urumva nyine urubanza rurarangiye bamutegetse ibyo azakora yarampamagaye nditaba ati yigo papa ati mushime nikarame papa nukarame papa arambwira ngo inzu yasongeye kuyubaka ariko izahinduka akabari namubwira ati papa ni igihe cy'uvuzi ngo inzu ngiye kuyubaka ariko izahinduka akabari subira inyuma ndagenda mbibwiye meya maze kubibwira meya
meya byaramurenza ahita amufata muraza muri gereza garakeye nyine urumva ni umuntu wishoboye baramufungura haciyemo iminsi itatu ndi kwa sogo kuri ubwo nahatashye nararyutse nsanga akaguru kihina ngo njye kukarambura biranga ari umuntu wese ari bubaza ati se ka kaguru kari karaje gute ni wari sogokuru yavuze ati birashoboka ko ari imbasa yagufashe mbere kara kurya ryataga ntabwo kandi ubwo nari nasubiye inyuma ngabantu baze kumva aho aka kaguru kanjye katurutse aho katangiriye aho katangiriye bwite bwite naho ngaho naho katangiriye aha uvuye kurega data wanyu kwa meya bamutegetse ibyo bamutegetse usubiye kwa sogokuru hanyuma uraryamye bukeye usanga kaguru kihimye kagagaye ku nsina yahise agonyorera ukuboko inyuma nako kujya kunje yaramfasha arangije arankubita ka kuboko kumera nk'ugucomotse nza nihuta cyane ndangije ndagenda mfashe ubwo sinavuze nuko niyahuye umugezi wigeze kuntwara ibyo nabyo mvamo sinapfa buriya ni nk'umunyarwanda aciye umugani ngo irizaba imbuto nirimo ari wowe wiyahuyemo kubera ibibazo ari njyewe umugezi w'unjyanaho ntabwo nari niyahuye ahubwo nari mvuye gusenga mu wapanikote nkandagiye mvuga ngo nihute njye kuragira inka z'abandi nanguranwa n'amazi umugezi uraza uranjyana nabwo ngo ahantu mu nsina nyine baranshaka barambura sinzi ukuntu numvishe naguye ku kintu ndagifata ndagikomeza icyo gihe nabwo nakubiswe inkoni zitagira umubare ngo atirishyano niryo ryari ryiyahuye mu mugezi ahubwo ahantu niyahuye mbishaka icyo gihe marume yamaze kunkubita ndagenda akaboko kagishyushyura abizi yuko umaze kuvunika utarumva ububabare cyane naragiye mboha ikiziriko kuko nari maze kumenya kuboha inyamunani mbona ninjya kuyiboha sindi bubishobore ubwo buzima nabwo nabubayemo mboha ibiziriko nabwo ikiziriko tukigurisha 80 nkajya gushaka nyine yuko naza kubona nk'amavuta y'ijana kirahabagaho tuvuta twa 60 gutyo ubwo rero naraje mpita mboha ikiziriko bita inyabutatu abanyarwanda benshi barakizi mu birere hari ahantu sogokuru yajyaga asekurira imiti ninjiye mu gikoni cyiwe nta muntu wari uhari nubika isekuru maze kubika isekuru kiramo cya kiziriko ndangije mfata ngobekamo ikiziriko maze kugobekamo nurira yasekuru sunika yasekuru njya mu kiziriko hakaba hari abana buri mwana uri mu rugero rwiwe ntajya buraba mugenderera nari umwana ukunda kugira impuhwe cyane hari abana muri kese babaga barwaye amavunja icyo nacyo nyacimira Imana yuko yandemanye umutima w'impuhwe abo bana najya bankunda kubahandura nk'amavunja cyangwa naba nahumbye ibishyimbo nkagura nk'umukasi umwana wejeje umusatsi nkamwogosha umusatsi nibwo nyambwira Imana ntariko mana kuki utantabara uzi ibintu nagiye nkora umwana umwe yarajeje kundeba kuko bajyaga bankubita akavata ayo mavunja wirirwa utoba iyo misatsi wirirwa ugira noneho njye mu kudoda sinari nzi kudodesha imashini najyaga ngura urushinge umwana umwenda wacikiyeho nkamudodera n'urushinge abo bana barahari hari igihe nigeze kujya ntaha bakaza bakabinyibutsa ubwo rero umwana umwe yaje aje kundebaho kumbi niyamana yumva ko nzabaho aribwo ngejeje izisaha yari izi umugambi wayo ariho umuririmbyi avuga ngo nta misozi nta n'inyanja byabuze umugambi w'imana kuzura nuko ndangije umwana yaraje nibagirwa nagiye muri cya kiziriko nibagiwe gukinga n'urugi rwo muri cya gikoni yaraje mu gihe ari kumpamagara ahita abona ahantu ndimo kunanawe hafi aho hari hari umuhoro yahise aca cya kiziriko mpita nikubita hasi ariko ubwo nari natangiye kuzahara arangije arataka cyane ati mushimi yariyahuye bansangamo wa mugozi ubwo yagiye gutabaza cya kiziriko ntabwo yakinkuye mu mizozi ubwo nabo bahanguye bankubita cyane barangije bavuga ati washya ni wagira ngo ukore ku bantu ubwo nabwo ubuzima ntibwari bunyoroheye naje kugira gute muri iyo minsi nibwo nafashe inzira akaboko kabyimbye noneho
nsanga umugore wa marume nawe narahamusanze ariko uwo marume uwo mugore yavaga indimwe umugabo we yavaga indimwe kuri mama kuri se uko sogokuru yari afite abagore benshi ubyara mama arangije abarambwiye ati uragira ngo ngufashe iki ndamubwira ati mapeteroli ariko nzirikire n'aka kaboko kaboko yarakaziritse maze kukazirika ngafatiramo gutya umubwira ati mapeteroli niza n'ikibiriti arambwira ati wa mwana ugiye gukora iki ati hangane humura uzabaho aho kumbi njye nafashe gahunda ko ndi bugene nkafata amasaka asharitse bakuye mu isambu y'iwacu nkagenda nkahita nyamenaho peteroli nkayatwika urumva ntangiye no kwinjira mu bundi bugome ndi kumva ko nta muntu mfite impuhwe nasanze bamaze gukinga igikari ndangije ndeba ahantu hari hahinze imyumbati uri bubyumve n'umuntu uzi icyo kintu mu bantu baba bakiriho arahita akibuka cyane sogokuru nsubiye inyuma muri icyo gikoni gituma nta muntu wari uhari sogokuru bari baramumenesheje kubera ko nawe yashatse umugore muri iyo sambu atari nyogokuru marume yaramumenesheje ariko ajya ahantu hakurya y'umugezi sogokuru yarankundaga cyane mama wacu yanyigishije gusenga ubwo buzima iyo mbusubiyemo abantu baze kwihangana numva ari igikomere kirekire nuko Imana imaze kujya impumuriza nkabona imirimo yayo ubundi hari n'igihe najunjamaga kubera ibintu natekereje nanyuzemo naje rero urakomeza noneho tubwire uburyo waje kuhava rero ukaza kugera Kigali naravuye ndihuse cyane ibyanjye none amateka maremare umukecuru wumvishe ubuzima bwanjye byambayeho yarambwiye ati rero wa mwana we mperutse kunyura kuri mukaso wanyu arimo kuvuga ati uzanyicira mushime nzamuha inka mfite ati none rero wa mwana we ntago nzi naho wariye se n'ahantu wigeze urya ni n'ahantu nariye nimba n'ahantu wariye batazavuga yuko ari njyewe wakugize gutyo yari umugore wo kwa data wacu nawe yaje gupfa nyina apfa nawe bamuruze yari hinahennye abantu baba bavuga yuko utamenye icyo yazize ariko ni nawe wari waratorokesheje ngo mukuru wanjye amuzane Kigali arambwira ati rero kujya Kigali ni 1200 kuva ku kiburumva ni kera akira 1200 ugende ujye Kigali uzogereza isahane ntuzabura kubaho nihuse naraje yamaye amafaranga maze kuyama ihangane ihangane narateze ubwo ariko nsubiye inyuma ibyo byose nacagaguye mukuru wanjye amenye ko ibintu nabigaruje mo hagati aza kuza muri kwa kuza mbwira yuko yagiye mu Mutara ari haba ihangane aza kunjyana nayo mu Mutara naho nahabaye igihe gitoya mukuru wanjye kuko yari yarashatse ari umwana amuhereza umugore ngo wagiraga icyo apfana n'umuryango yari yarashatse narahageze banjyana mu ifamu y'inka ndi umwana mu Mutara nkajya nkukira inka naho nza gufatwa n'ubuzima butoroshye ndabibuka natangiye gupfundura amabere asubirayo mukuru wanjye ngo aze kundeba abona nari bonjyane mu muryango yashatsemo n'ukuntu yawumvanyemo atabibabwiye bamuhaye iteke nyine nkatsubize ku kibabona ko kiwe ntari bunsubizeyo umugabo wanjye rero ukuntu twaje guhura nkamubona kwa kundi najyaga mubona mu nzozi nari ngiri muri rwa rugo aho ni kwa fandendi baza bashaka inzu zikodeshwa bari bafite amazu akodeshwa ndi nk'umwana waho ariko ubuzima ntibwari bunyoroheye umugabo wanjye yaje nkuje gukodesha bari kumwe n'umugabo ugenda ubarebera umenyereye hanze
nkuko nawe uba waje mu itangazamakuru ubwo mbereka inzu zikodeshwa bashima mwimwe bashimye mwimwe mu kubasuhuza nagiye kubona mbona ifoto nka kwa kundi uba warabonye ikintu kikakugaruka mu maso ubona ni wa wundi wajya kubona mu nzozi mbona ni wa wundi nuwabyumva nabwo nango umugabo wanjye kandi nawe nabyumva ntabwo ibinari nabigambiriye kuba natangiye inkuru nge naramubonye mpita nokesha mushuje nagiye kumva numva ijwi rirambwe ngo riva we ngo wa mugabo wawe mushuje nabashuje ari batatu mpita ngenda nkugiye kubazanira urufunguzo ubw'inzu bambwiye mbereka kuko hari harimo imiryango ibiri iri gukodeshwa nagenda nicara mu ntebe ndavuga ngo mana ntabwo uriya mugabo namwemera birashoboka ko naba naravangiye birashoboka yuko ari ibitekerezo byanjye barampamagara ati ye muko none se twigendere ntabwo duhereza urufunguzo nasohotse niyumanganyije barebye urufunguzo muri kwa kureba urufungo kureba nyine inzu barayishima amafaranga barayasiga kuko babonaga ndi umwana wo muri icyo gipangu bimura ibintu baraza nyuma yaho rero uko twaje kumenya n'abari bubyumve ntangira kumva mugiriye imbabazi reka rero azanyandikire ariko ubwo nkaba naracitse kujya gusomesha kuko najyaga nsomesha abantu bakambwira abana b'abakobwa bakansomera ibintu umuntu yanyandikiye kumwe abana b'urubyiruko bandikirana ati sheri ndagukunda nkamugatisha nanjye munsubirize akaba yakwandikaho ati wambwa we yego wagicucu we yo none nazahura na wa mwana w'umuhungu agahita mfata mu izo sati wacinzi we nibonye mwiki nanjye nkahita nihagararaho cyane yo ndahumuriza abantu baba muri ubwo buzima nkahita mvuga ati ubundi wambazaga iki ariko nagera hirya mbarira nkibuka ko bahita ntekereza ko umuntu yanyandikiye ibitari byo ubwo rero icyo gihe nabaga mu gipangu nitwa umwana wo kwa Fande nta muntu nasabanaga nawe reka rero nawe azanyandikire aho kumbi cyamuteye ipfunwe nawe nk'uwo mwana wakuze ari mayibobo nta mubyeyi ntaki yitegereza ukuntu mbyuka saa cyenda z'ijoro njya gushaka amazi nkategura ibya Didier na Diane bajya ku ishuri yandika ati Oliva ku nshuti yanjye Oliva nakunze cyane igira umutima wo kwihangana mbanje kugusuhuza ese uri umwana wo muri uru rugo ati njye ndi impfubyi ariko ubuzima nabonye utari umwana wo muri uru rugo ese wansobanurira abantu bari bubyumve bari buvuga ati ko atazi gusoma yabikuye nararebye ndavuga ati nimbibwira umwana w'umukobwa bari buncishemo amaso ngo agusomere ansomere baramenya ko ntari umwana wo muri urwo rugo ninsohoka kuko hari abo ntarinziranye nawo narebye umupangayo uba muri icyo gipangu ndashaka kubwira abantu ngo nimba umuntu aguhise muri uwo kwizera ujye ugira ibanga uwo muntu aracyari muri rubonobono ni n'umujyanama w'ubuzima uwo ari buhita abyumva na niyumva iki kiganiro ariko ntabwo yambereye umubyeyi mwiza ni naho ubuzima bwanjye bwatangiye kwangirikira uwo muntu uramushyirenga gusomesha yakodeshaga muri icyo gipangu yarabyaye rimwe ubu ni umujyanama w'ubuzima ariko umuntu ngiriye nabi bimugarukaho hari abantu bajya bansanga bakambwira ati nawe namushyira urupapuro ndamubwira ati nsomera aransomera rwose pe aho ku mutima ndi kuvanga umana ushimwe kuko mbonye uko ndi buhinjire ntari kubona uko mbimubwira naragiye ndayavomesha amazi bijya bintera igikomere cyane mukarukundo we yarakuze arambwira ati rero ubonye uburyo bwo guhita ubageraho none rero dore wakuye igitenge kwa Fandi igurira umusambi naguze umusambi mu isoko rya Kiruhura magura agaparato kubera ko bo baryaga ku kazi
ndangije ndaza ndatetse basanga nanatetse nta wabimbwiye iyo gahunda nayizi na telefone agira ngo nabimubwiye binjiye basanga icyo kintu sinjya nkibagirwa barangije umwe bita Gatete mu bungubu yagakorera ku kibuga cy'i Kanombe aravuga ati wa ati hano hari guhumura ibiryo bya Kinyarwanda arangije barinjira ariko wa wundi umugabo wanjye mugenzi Emmanuel yahise agwa mu kantu bihita bimubera igikomere niyongeye kuvuga nyambwira abana b'abakobwa biyandarika njyewe namaze ibyumweru bibiri mbana n'abana b'abahungu na wari waryamana n'undi rero batangira kumuserereza ati mugenzi banze ubuzima bwe budakora kuko rivarara muri saro ati ntajya mwegera ati ntajya mwegera rero nibwo yaje aravuga turi tujye kubana nk'umugore n'umugabo ngo kwihuta twabanye nk'umugore n'umugabo fata bwa kuzima nabayemo fata umuntu utagira iwabo fata akazi umuntu uhembwa 15,000 nuko natangiye ubuzima bwo kubana nawe wa mwana w'umusore araho ngaho ubwo wa muhundi babana nawe aracyahari arangije ugurumbye ibintu byose barabifatanyije ntabwo yari guhita ahava ngo ajye kwiremera ubundi buzima nyambwira abantu biyondarika njye nabaye ku buriri tukarara gutya kugira ngo dutandukanye nk'umugore n'umugabo icyo ni ikintu tabwira abantu ariko ni ngombwa kukivuga kuko hari abantu cyomora birafasha akajya araramo hagati n'umugabo wanjye njye nkarara ku nzu yego kwa kuba ari kuri cya gitanda yego kuri ka gatanda na gatanda abantu bibazi bikita muteremuko kameze nka ya ntebe ya kera bajyaga bahina ubwo rero arara ku nzu ntacyo twakoraga n'umugore n'umugabo kubera ko turaranye n'undi muntu yego kerekiye yamucungaga dahari nahise nsaminda y'umwana rero ugejeje imyaka 17 uwo mama bayingana icyo mushimiraho umugabo we yajyaga akunda kumwana n'uwo aracyanywa igihe kimwe arazi inzu yagejeje igihe cyo kwishyura tutayafite arambwira ati nimuze kwitanira na sheri mu nzu yanjye musohoke mugenzi abajugunya hanze atujugunya hanze mwakomereje he umugore aravuga ati wijugunya abana hanze umugabo ati nge simbashaka dukomereza mu cyahafi naragiye mpabyarira kabiri yego umwana niyo nkuru Emmanuel mama abyariye mu Gishorivye nta n'ubuzima butoroshye twaragiye twikopesha inzu ni ikintu kitoroshye ariko uko ngiye gusenga Imana ikambwiye ngo nzaga umuryango wabuzeho mu nda yawe ariho ngejeje mu mbyaro 7 si uko ntari umurokore uno munsi ugejeje mu mbyaro 7 hamwe na wa mugabo wawe mwamenyanye mu buzima bubi nahise njya no murona nkajya murona najya murona nkahura n'umuntu utanzi akambwira nk'uko nawe nahuye nawe akambwira ati amakuru yawe nawe akahita ambwira ati mama Imana irambwiye none se ubwo ngubwo wenda twihuse ubugize imbyaro 7 abana 7 sibyo umukuru ari mu myaka 17 umutoya afite nk'imyaka ingahe umutoya nawe ngiye gucutsa afite imyaka 2 ko mbona se umeze nk'umuntu n'ubundi utwite byo bimeze gute kuba ameze nk'umuntu utwite nabwo n'ubundi harimo umwana ntago wibeshye n'ubundi uratwite none ndatwite hanyuma se n'ubundi watwise uyu mwana utwite wamutwite wamaze kujya murona po n'ubundi onapo nari narayicyamo ariko nari ntarakurira n'umwana uku mbona ngenda mfite imbago banzanira imbago zanjye aho ziri mfite ukuntu mpagarara mpagararisha akaguru kamwe n'agakandi gakora mu buryo bwo kwiyaranja bw'ubukene zihari inyuma ziri mu cyumba ku ruhande rwa mama noneho aba byumvishe nyine nagira ngo mpamagaze imbago zanjye ubundi itegeko rya muganga sinemerewe kugenda iminota 5 ntari mu mbago zombi sinemerewe no guterura ibiro 3 ntari mu mbago zombi nyine igufa ryacitse rwose ntaririmo
ubwo ndangije nagiye kwa muganga bwa buhanuzi kumutwumva buhanuzi imbago zanjye n'izi ngizi nizugenderamo nuko imbago rero se zo zaje kukugwa neza uzimaranye nk'igihe kingana iki uzigenderamo imbago nzimaranye umwaka n'amezi hafi nk'ari urumve nazo warazirambiye intugu zarakutse intugu zanjye zagiye zishingukamo zari zatangiye kugenda zimera nk'izivamo noneho nagiye kwa muganga nyine kwa kundi na kwa kundi muri ya mvugo y'Imana ngiyo Kacyiru ngo bancishe muri sikaneri nyine banyandikira kubonana na dogiteri nihuse naje guca muri sikaneri umuganga ngo abibona ati wari ubyara neza namubwira ntibyara neza ngo naratangaye urumva n'akaguru nagiye nivuza ariko sinavuze ko njya ndwara n'igifu bareba ukuntu namunzwe ryacitse bahita bambwira ati ryama bamfata ifoto y'umubiri wose ya foto yanjye mwayisize ya foto iyi nta bahita bamfata ifoto y'umubiri wose abona bari bubone iyi shusho murabona ko ari amafoto abiri atandukanye ifatira hano gutya turebe barambwira turi baduha ubuhamya narabubahaye nteruye agahinja kari nk'akamezi abiri ubwo barangije dogiteri mu gihe agiye kureba yarandebye nihubuse asanga igufa ryanjye ryaramunzwe riracika arambwira turi wambwiye uko byakugendekeye ntabwo wahuye ntabwo naguye ntabwo watsikiye ntabwo natsikiye nta hantu wigeze uhananuka ntaho nahananutse aratangara cyane arambwira ati rero tuguhaye iminota itanu guhamagara umugabo wawe ari i Kanombe na CHK ari cyo umuntu uri bwumve iki kintu umubabaro ni ukuri ubu warandenze kereka ya mana yo mu ijuru yireba iyo yazi kandengera ibikoresheje n'abantu bayo kuva ubwo se nta hantu wivuje rero handi uheruka wo gucisha muri scanner yaba narakomeje natse muza transfer bahita bantarasiferi Kanombe ubwo nihuse cyane nageze i Kanombe rero maze kuhagera abadogiteri bamarandevu ya mbere bampa ya kabiri bampa ya gatatu mpita nihuta rwose masanga n'abantu bari bamaze nk'umwaka bataranagerwaho ariko njye bahise banyakira dogiteri akibona ifoto yanjye yarambwiye ati wori tubonye igufa ryawe ukuntu rimeze ufite ubwishingizi buhe bwo kwivuza ndabona ikeretse mituweli nta bundi bwishingizi ufite ni na ufite umugabo se ndamufite ufite abana bangahe abamubwiye ubwo ni barindwi n'ubundi nk'uko njye bafite ati wori ni Imana ikiguhagaritseho turebye n'ukuntu wizanye iriba ryita ijosi ry'itako ryamunzwe riracika atari amafaranga makeya ugomba kwivuza ni miliyoni eshatu nizo twaguca tukareba icyo twagukorera barambwira bati se ori ubwo ni abaganga b'i Kanombe barambwira ati nta n'undi muntu wagufasha muri ubu buzima ababwira ati nawe n'umugabo nta bushobozi afite wari ugeze nyine uko imiti ihenze urakomeza utubwira uko imiti abantu babiyumva ubu ngubu n'abo twaba turi kuganira baba bari kubasha kumva ntabwo nyiyinywa kubera ubushobozi bwanjye bukeye ni imiti yangabanyirizaga ububabare ariko nyine wabonaga impapuro orudinasi yo kwa muganga yarambazaga ngo kanseri bayisanzeho uyu muntu kanseri bayisanzeho iyo miti narayinywaga n'abanyinyweye igatangira kumva numva inkontorora ningabanyiriza ububabare mbega nimba nyinyweye ku buryo n'akaguru wazuka gatemuka gakura
hagati rero naje gusenga Imana kuma bakene babayeho bavandimwe hano Imana ishoboye byose imiti sinyishoboye n'ibintu binshizeho ari kubona aya mashusho munzu nta buzima ubundi buzima turimo ntago bugira ishusho mbonye ibintu binshizeho rero nabantu niringiye nta muntu ugize icyo abikoraho naje kuyihagarika muri kwa kuyihagarika rero ubu tuvugana imbago nari nsigaye nzambara zikenda kugira zikenda kunkura mama gufa nyine naza amaboko nkumva nabaye paralize muri kwa kuba paralize rero imbago nzishyira hasi ubwo nabaga mu rugo abantu bari mu byumwe baravuga bati abantu babuze ubwenge kubera iki yemeye akabyarira ku igufa byaracitse uragira uti muganga yasanze harimo na kanseri muganga kanseri umuntu byumvisha arambwira sori bigeze bakohereza ibutaro ariko nge ntekereza ko muganga bo barebye uburyo ntaguye nta n'impanuka nakoze bakabona ko nta kindi cyaboze igufa ngo ricike yaba ari kanseri urumva ubushobozi narabubuze ngo bapime bamenye ngo ese ni kanseri ese ni igice kiri guterera igufa ariko ubwo imiti mfata nigabanya ububabare gusa nk'iya kanseri nyine ariho babona bakabona ni imiti ihanitse nyine iyo umuntu ufite ububabare buribwa kandi uri bubyumve rwose ubwo araho ryacikiye ibyavungutse nta byavuyemo ngo wenda kwa muganga babe barabikuyemo cyangwa habe hari insimburangingo irimo ubwo nyine ni wa mubabaro nkurana ubwo rero muganga nabwo namuvuye imbere ambwira ati Oliva tugiye kugufunga burundu kugira ngo tongere ngo byarire kuri iri gufa ariko nabwo abanje kureba arambwira ati banze umeho ubuhamya ho gatoya bw'uko wagiye ubyara aba bana nta kuntu waba waracitse ijosi ry'itako ngo ubashe gusunika umwana ati urabona ko ibyawe wowe ni nk'icyigisho urimo imirimo y'Imana ikode ndimo abantu icyenda ubu naha turi bamaze kuduha piriyafi umuntu uri kujya kumusaba inzu akakubaza umuryango w'abantu ufite ubu mubana mu inzu muri abantu icyenda turi abantu icyenda yari inzu y'ibyumba bibiri na saro yishyurwa ngaho ku kwezi yishyurwa 242 ariko 242 nabwo wabara bavuga ko bazajya bama amazi iyo ubaze neza usanga arenga na 242 ari nka 47 kubera wigurira amazi wigurira amazi kuko amazi uragenda ukayigurira ikindi nacyo kuyabona ni ikintu kiba kigoye kubona ayo mafaranga bigenda bite rero umuyabona gute biciye mu yihe nzira aricyo nabwiraga abantu ni nanze gusaba n'izo mbago nanga kuzigenderamo amafaranga tubona nta konti tugira ni rya jambo Imana ivuga ngo nunyura mu mazi ntazagutembana ndabasha kubwira abantu ngo ntibakagire ubuyobora gutembana ahubwo ntabwo uruhama ngo abantu bakubure ariko si uko atagutembana iyo kubwiye ngo nunyura mu muriro ntuzashya si uko utashye kuko nk'ubu ngubu mfite inkovu hano abari bumbone barabona akantu k'akabara hano hari igihe Imana yambwiye ngo nkurinze kuba impumyi ya burundu amavuta nyisukaho ariko nsigara nari iki kimenyetso n'ejo bundi nahiye amaguru Imana imaze iminsi imbwira ngo nkurinze gucika amaguru rero nero inkoni imenekaho ikintu nabwiraga abantu nta konti tugira nta n'ubundi buzima nabonye ubuzima bumaze kungora njya ku murenge nabona abana ubwo bari kubirukana ku ishuri nagendaga nkazunguza baba batanyambuye nubwo nacumbagiraga nkagenda nabonaga yo kugenda ndishyurira nk'umwana n'umugabo yaba yabonye ayabona ari bimwe nyine ushobora kuba yagutungisha mu busabusa ariko abantu bakubona bakabona uriho ariko n'ukuri usa nk'utari wowe wakwiriye ukabona nturiho naragiye nsaba icyangombwa arambwira ati subira mu mudugudu ahantu bakuzi ku murenge wa Gasyata
rero kwa ko nari nkimukira muri uyu murenge muri uyu mudugudu wa Nyakabande baravuga ati subira ku bantu bakuzi neza bakwandikire naragiye baranyandikira nihuse njya ku murenge biragorana fere sosiali nkabona rirukana abantu naje numuntu arambwira ati genda bisobanure gitifu nawe ndamushimira yaranyakire yaransinyira arambwira ati rero fere sosiali ubwo nari mbatekerereje ubuzima mbayemo umugabo yabonye bimurenze abona nta kintu abana bari bubone ni wa muntu ufata inzoga ubwo niyo mahoro y'abantu bikigenda bumuriza n'abantu babayeho muri ubwo buzima akaba yanywa nk'iyo iyi nzoga bavuga ngo ni za ngufu imwe ihita yica umuntu iyi nzoga rero iri kunaniza abantu benshi hagahita yimwa kubera ibibazo akayiyahuza akavuga ati reka nze nyimwe uri bo byumve ntago ari umugabo w'umusinzi ni wa mugabo utabona akayimwa kubera ko ari bwinjire mu muryango akabona nta kintu afite akabona n'abavandimwe abana bamuririra mu maso umwana n'umuntu wari umaze gutoromoka wamubwira ati dore umwana ku ishuri agahita avuga ati njye Imana sinyikunda nta babyeyi yanyeretse nta kinawe iyo mwana wakurikiye ari abo wiringiye nta n'umwe nigeze mbona mu burwayi bwawe ngaza mereze n'ikiro cy'isukari hati ubwo rero njye Imana sinzayikunda ni mu gihe cyo mumbaza yanywa ya nzoga rero afata umuntu utanyweye utariye akanywa cya kiyoga utariye agahitamo ya nzoga agahita asinzira mu gihe cyashize bamusanzemo ya stress yari igiye kumuturitsa udutsi tujyana ku bwonko aho kumbi muganga asanga niyo nzoga anywa ntiyariye ntiyanyweye ariko kugira ngo abana bataza kumutura ibibazo akavuga ati ntahe mpita ngo ansinzire mbibonye rero ndavuga nti ibi bintu ningomeza kubyihererana reka manze mbibwire n'ubuyobozi kuko abaturage batamenya ibibazo bibera mu ngo njyewe ngende njye kubibabaza noneho umwana wanjye w'imfura uretse gato utararenga ku murenge n'iki wagiye gusinyisha iyo bagusinyiye ngiye iyo ngiye kubatekerereza ibyo ndi kubona nari ngiye kubasaba ngo wenda bampa icyangombwa cy'uko abana bakwiga bakwiga batishyura kubera ikibazo cy'ubukene ikibazo mfite nuko njye nagize ipfunwe ryo kutiga ryo kuba nta kwiga baragusinyiye rero barabyemera byanyuze mu nzira ndende bamera nk'aho bansinyiye ariko ikintu nashakaga kubabwira ni ukuri badufasha nk'ubuyobozi umuyobozi ashobora kuguterera akashaka gusinyira muri babandi yohereje cya kigo yoherejeho ntakayo ufite umwana ari bujyane kwiga umuntu uri bubyumva ari buvuga ati kuki utajya kuyashaka ubwo urumva nyine ubuzima bwa bwa bucanze ujya gutabaza nawe bikurambiye none icyo abantu bashaka kumenya ku murenge bagusinyiye igipapuro kikwemerera ko abana bashobora kujya ku ishuri bakiga batishyura uko nabibonye ubwo n'ubundi ni nko kwishyura make kuko byose ku ishuri tubona tubisabwa w'ikintu yasabye urabona feri sosiyali ni umuntu gitifu byose ntiyabikemura yarahamagaye bahamagara umugabo wanjye babona ko turi abantu tugeze kure nta kintu cyo guheraho byose narabibasobanuriye gitifu aravuga ati noneho mbahereje umubyeyi feri sosiyali mugende muganire twaragiye tuganira na feri sosiyali yansinyishye cya cyangombwa amaze kunsinyira umwana yari yatsinze nyine nabuze ubwo umwana yari yabaye uwa mbere muri nayini ariko nabwo ajya gukomeza nayini nuko nari yirukankaga ikanumba abana ejo yagiye ku ishuri ubundi ntiyagiyeyo nshiduka agiye muri nayini ariko uwo mwana byananiye kwiga wa kabiri yari umwana uba uwa mbere mu ishuri ku buryo umwarimu wese wamwigishaga avugaga ati umwana nk'uyu ngo ntimuzatuma areka ishuri ni wa muhungu nabonaga hano ubwo njya ku murenge nyine yari aje kwicara kuko yari yaje muri tubiri umwana baje muri tubiri yari yatsinze arangije primeri yari avuye muri primeri yatsinze neza yego ubwo nyine yari yaje muri tubiri ubwo kuza ngo bamushye aze muri tubiri nabwo ni kwa kwiga bidasobanutse yagiye yiga nabi yiga nabi kubera ubuzima
ubwo nico kibazo cyacyanjye ku murenge arambaza ati se Oliver ni ikibazo cy'abanyeshuri ni ikibazo kiye uko twaganiriye abantu bumvisha ubuzima bwanjye iyo baguhaye feri sosiyali uramusobanura kuko bahamagaye n'umugabo wanjye mbabwira ni ari guhangana n'umwana yabyaye kuko ingo nyinshi niko ziri kubaho umwana arakubaza ati nkamwe mwambyariraga iki kubera ubuzima wowe imfura yarangije wa gatandatu wa gatandatu umwana atangira kuzajya agenda akaguru twumi bibintu abantu bumva ngo ni injamani abantu bari bubyumve bakunda kumubona ngusyaka oya aragura n'abana badutoragura yaba tuguze agiye abaririza ati nabyuma bakaba baramufashe yahura n'ushinzwe umutekano bakamutwara atizana hano nagirirwa ubuntu umwana akabavuyeyo umwana akaza ati iyo mana musenga ese na buyobozi bubaho iyo mana musenga itadufasha bimeze gute umwana kuyakunda nabatoje kubabwira nti mukanduranye ni mugahemuke mugomba kuba umuntu nimba gutuma nimba guhana ibihumbi ijana bimugarurije kugira ngo bizakubakira icyizere umwana umuntu yamuguriza udufaranga umwana baba batwaye bya byuma ubwo urumva aragarutse aje gukorera ya yandi yo kwishyura ubwo urumva murumuna we niwe wamuguriraga iyo ntuzi urumva ngewe si udukayi uduki akambara na ya nkweto mukuru we yambara akaza akaba yatatse sati nkawe mugabo byaye karindwi mbese umwana ukabona nawe ari guhahira urugo rutarurwe ariko natugaburire pe ngaduhahire ahubwo ubwo yatangiye mu nshingano zitareze zo gufasha barumunabi ariko kubera ko bamwambuye akaza agahangana na papa we papa yabona ko atabikemuye nawe akavatireka nshyiremo ikinsinzira agashyiramo ka gacupa ayo niyo ya mahoro ye ubona ndavanireka ngende nje mu murenge ndashaka ko twihuta babyumvishe ndashaka ko twihuta kibabaje feri sosiyali rero yaje ku kuvuga ati Oliver tujye kugushakira ibihumbi 200 ureba ahantu uzajya wicara turebe ukuntu wenda wajya ubasha no kugura ikayi y'umwana ukabasha kugura byibura n'uwo muti ukugabanyiriza ububabare kuko ntabwo twabona ubushobozi bwo guhita tuguha 3,000,000 ugende wivuze banyujije inzira y'ikiziguri bubyumva nawe aho yicaye akabyumva nanyuze muri ya nzira ahandi ngenda nkagwa no mu nzira nabwiriwe bakambwira ati jya kwaka icyangombwa cy'uko wamugaye abo bose baransinyira cy'abantu bafite ubumuga bamaze kunsinyira ngo ngere ku kagari ku kagari atumva baba barancanganyukishije atumva ati gutya na gutya ati tujye kumushyira muri sisiteme gutya baraza baransinyishije ngo nimba ari DF nimba ifasha abantu bano baguriza abantu gukishyura BDF BDF umugabo yaraje feri sosiyali amusinye umugabo ajya gushaka amafaranga ndibuka ko yambwiye ngo izo mapuro ngo atanze 300,000 uwo munsi abana barabwiriwe nicyo kintu cyambabaje cyane birangira rero ya mafaranga ntiyabonetse aragiye kubera ko ngiye noneho narembye kubera kugenda nyura inzira niwe uri kuziruka nk'amazi isinyisha baramubwira bati rero wowe hari 100,000 ugomba kubona bitishyuzwa ukaba wifashishije ubwo ni bya bindi biri bugura ikayi y'umwana kugira ngo ahite ajya kwishura akomezanye n'abandi ati andika agapapuro k'umushinga ko tugiye gukora atagashinga gatoya nk'150,000 cyangwa 100 umugabo arakanditse ansinyishije za zindi yaraje nsanga ahantu nzi aransinyisha aho ndyamye arambwira ati ngaho sinya bambwiye yuko nyine uri businye se ndasinyira amafaranga ntabonye ati wowe sinya ubyuzuze ubijyane kubera gucanganyukirwa n'abana ubwo turi abantu 9 ntiyagiye no kubashakashakira yibagirwa no gusigarana fotokopi ngo we wavuga ati ko mwatsinyishije ibintu none hakaba nta kintu nabonye we yahise azijyana zose aragenda depozaho bamubwiye azidepoza ndategereza umwana niko amasomo ari gucikanwa aho ngeze hose none ndafite n'inkweto ubu hashize igihe kingana gute
ni nko mu kwa 12 gutyo ku mwaka ushize tugeze mu kwezi kwa 7 nta kintu nta amafaranga na make baraguha yego ubwo nyuma rero reka nsasubireyo ubwo naheze mu nzu muri kwa guhera mu nzu narasindagiye umwana ni nawe wamahita kiri bungeze ku murege nagenda fre social ni nanje kukureba ubwo nabanje kujya kumune ati buretse ati tegereza ndategereza ndabamana se bimeze gute ngo mugira ndamubwira ati fre social ubu tuvugana nabaga nagenda mwigurira mituweli ni none ubu na mituweli yangezaga kwa muganga ntayo mfite mu byukuri amagambo yahambiriye affaire sociale umurenge wa Gasyata na nabyumva nawe biri mu mutungu rukuntu naje kubya byarancunaguje ashyiraho parirera hamagara gitifu wa kagari w'umudamu n'umunyempo aravuga ati yanjije yacu se ati wanapo ni yari yajyamo hatari ko buryango nta na mituweli fiti ubwo hari abana batarajya ku kiciro arambwiye ati genda ushyirishe ku kiciro atubejo nitwuzarushya ejo azaba yabyaye yaravuze ibintu utakumva ati reka tube tumwishyuriye mituweli izo mituweli ubu zirarangiye ejo bundi hari aho yansanze namubwiye ati se mwakongiye mukandwa naho mu mubyeyi baragiye bandihira mituweli icyo nicyo mbashimiye ariko bwa bufasha bwe wacitse gukwa wari wacitse ururimi nabwo nago nari bubona ukuntu ndi bugende mpura n'abaganga ngo bamuvuretse ko twanagiye muri prive niyo miti yamuvuye narategereje barambwiye ati genda utegereze nta kindi tugusaba ntacyo ubu rero tuvugana ubuzima ndimo wa mwana nari namujyanye gataramo ngo umuntu uza bari bamfashije muri nayini yigahagana he yigaga mu nzovi baravuga ati iki cyangombwa ni kiri gukora abarimu barateranya baravuga ati mugisha urivuga kunaza ubwenge ntabwo uyu mwana twamuhara reka turebe ukuntu tubibaranganya kuko iki cyangombwa kitari gukora muri uyu murenge turebe ukuntu uyu mwana yakwiga umwana yajya mu ishuri ubwo niyinjiye kuri siyasa nashakishije akaniforome nshakisha udukahi ubwo byari ibintu bigoye umwana arahize mu kurya umwana bakamusohora umwana akazi umwana akaza inzara yamwishire baguturuka mu nzove nangaha dutuye aha mu Gasyata umwana naje kumukurayo ndongera umuntu arambwiye ati genda ubisobanurire ujye gushaka ikigo ndagenda njya kureba ushinzwe uburezi ubwo nabwo nagiye kwirukanka ku mwana hari abana bari kubura indangamuntu nabwo nagiye mbyirukankamo bikanga uwo mwana w'imyaka 17 ubu tuvugana na ndangamuntu yari yabona bakavuga ati ntabwo turi kumubona iyo kwari uwane mu ndangamimerere umwana muhereje ifishi namukingirije umwana wamutumye indangamuntu ya kera umwana atisubirayo umwana akaza bikaba intambara mu rugo ubwo ni uriya mukuru nyine ni uwo mukuru ubwo niwe uvuye mu ishuri hariya mu nzove ubwo ni uwo ngo ni uwa mbere reka nzagende rero reka tugere nite mbona ushinzwe uburezi reka nicyo nashakaga kubasobanura uko navuye ihangane gato mwereka reka tugere aho wavuye ku murenge bakaguha icyangombwa cyo kujyana ku ishuri ry'uriya muhungu wa kabiri wambwiye yuko yize neza agatsinda afite ubwenge rwose sibyo tumenye ngo icyo cyangombwa umaze kukijyana umwana yemerewe kwiga hanyuma se niba yaremerewe kwiga uyu munsi bigeze aho yari yabonye ikigo ubwo ni kuri heshuri ni kuri heshuri ni mu nzovi baravatira mujya mu murenge w'iwanyu jya gushaka ushinzwe uburezi ngo nawe nari ndi kwirukanka no mu byangombwa by'uwo mukuru nyine ushinzwe uburezi aravuga ati mwaragoye mwagoye umwana cyane shaka umwana ujye gataramo cyangwa se ujye igihogwe ati n'igihogwe yaba ari kure uyu mwana mwamuri kumuvuna jya gataramo nimurakoze cyane naje gataramo ndabisobanura rwose tereka ikisa ndamushimira
niwe wanyakiriye umwana aramwakira umwana aramwakira atangira uwa mbere wa 9 arabutangiye yego muri kwa kuwutangira umwana arize mu kwiga arambira ati nubwo ngufashishe hari twa twahure n'undi muyobozi wazanye gutangiza abandi bana shakisha ukuntu uyu mwana azajya atya azajya atya ni murakoze cyane mu mafaranga nari mfite mani zamu umugisha sininya kuyavuga yari make cyane ubwo abandi bari bari kwishyura 60 na yarambwiye ati se Oliver wabasha kubona nga ndavati mu byo nawe ashobora kubona ndumva nabona nk'amafaranga byibura nk'ibihumbi 10 ubwo nabwo ni groupe ibyo bihumbi 10 ntago byoroshye yo kugira ngo umwana azajya arya kwishuri ibyo bihumbi 10 byo ni uniforme yagiranga abone uko yiyeranja se nabandi bana nta nubwo ari no kurya arambwira ati ariko uyu mwana arambabaje uzajya uburi kwiga na ati ibi bintu bizampangamira ukuntu umwana bamwe bazaba bari kurya watari kurya umva ntiyamwimye ibiryo aramugaburira umwana aramugaburiye umwaka urashira umwaka washize umwaka wa mbere ntiwashize yize nk'ibihembwe bingahe mugisha rihehe yize yagiye yizwe ibintu cyangwa tukana yaramaze kwiga 2 koko eh ubu nyine nibwo yarari mu mwaka wa mbere yizemo ibihembwe 2 gusa 2 byonyine minerivari birabuze uhura ni mbogamizi abana bishyuye bakabashyira hariya bakarya bakamera neza ba bandi bagasigaraho abandi bagasigaraho umwana akaza avuga ati rishuri ryo kwiga ntari ni ikibazo ati kandi ni wasohoka no mu kigo baguhana umwana agafata inkweto ya mukuru yayambara nk'inshuro zigeze murenge mukuru we ati ntago ndi so wakubyara kiriri inkweto kiriri inkweto hasi umwana nabwo yari yihanganiye yanze aramubwira ni mwana wanjye utwo nabonye uzajya uza uturye ugeza okay umwana birangira yakundaga kwiga ariko ikibazo cyo kurya ku ishuri ntabone ibiryo akareba icyarya ageze mu rugo ariko byose biza kundanirana afata umwanzo wo kuhagarika ishuri kuri hagarika nabwo kwa kundi mirire yatangiye kuba mike ajya agira ikibazo cyo kuva imyuna aho bamukingira urukingo rwa kabiri umwana imyuna yitora ikaze umwana najyaga mfata nk'amagi nkamuhereza bakandagira ibintu namuha kugira ngo imyuna ihagarare kwa kundi yabwiriwe rero bikarushaho imyuna yatangiye kuza ikisuka ubu mwana yaramaze igihe aryamye ahangaha wamubonye ukuntu yananutse yashizemo umwana ababonye sinzi ukuntu yari yicaye afite agatelefoni ababonye ukuntu ngo hari ikigo ngo kiri gutanga 5000 ngo byo kwigisha elektroniki ari ukwiyandikisha gusa ugatanga 5000 umwana ati mama ko nakundaga kwiga bikaba birangiye waretse ubu ninjiye mu buzima turimo twicaye mu bungu mwancaki 5000 byibura nkagenda nkajya aho hantu yagiye Sainte Famille turayashaka arayabonye umwana bamuhaye akabaji sibiteye kabiri urumva ishuri arariparitse yagiye muri elektroniki twakomeje ari Sainte Famille noneho bamwatse mu 20 ayo yarabuze nabwo ahita aza kuryama mu rugo rero nawo uburwayi bwakomeje muri uko kuryama mu rugo rero aho twari tugeze ubu ngubu ahantu twari tubaye nta mutekano twari dufite ariko no kuvuga ngo nta mutekano dufite kubera ni kode n'ahantu dutuye ni hahandi turi gucibwa amananiza baduhaye piriyafi okay reka dukomeze rero hanyuma ubwo wumva wasaba iki ubuyobozi bwahangaha rero bwa gufasha iki kuyongukira muri ikibazo kiri hagati yawe n'uwo muturanye niki wabasaba je piriyafu ubu ndi muri piriyafu naranabemereye ndavuga ati okay n'ahantu hatamereye neza nekereje ukuntu navuje umwana ariko ntaho ufite baje kuma piriyafu ntaho ufite aho kujya ntaho izi saha mfite nta mafaranga ufite yo kodesha nta naho washatse inzu biraho gusa naho biraho wizarangira kuri 10 okay tukagendera muri cya kindi cy'abarokore ngo
imana izabikora imana yamaho kugira ariko nkavuga ni okay hanyuma dukomeze rero gatoya kugira ngo tugere ku musozo ejo ngewe nakubonye wicaye hariya ku muhanda hariya mu kiraro cyo mu gasyata ufite utuntu uri gucuruza ni uduki ushakishirizamo ubwo nabwo nari mbonye ubuzima bwanze nk'umuntu wahawe period urumva sinari nshoboye no gukora ndavuga nti munarambira ati wakwenze nk'ubushera n'imbo bizi ubwo rero nibwo nari ndimo nenga ubwo bushera mu byukuri nago bwahahira uyu muryango n'ikindi ni ibintu biteje mbuti yaje ntibyemewe yego no kubicuruza ziko byace ejo ndimo mvuga ni wenda ubwo bushera n'uwabunywa yarya n'ikijumba narabuha narahasi ubwo nari mbonye umuntu nguriza udufaranga ndikati intoki zombi urabona ko mfite ibisiba rwose Uriya byose muri rusange se ukoresha nk'igishoro cyangaye icyo uri gushakishizamo hariya nagusanze ku kiraro mu gasyata ndi gukoresha amafaranga 2020 kuko ubushera ni n'amavuta ahageze byibura si ugize amahirwe bikagurwa ku munsi ubona wakoreyemo nkangaye nta nubwo nyabona ndareba kwako n'umuntu aje akakubwira atima ujya kure cyangwa waba wenze nk'amasaka asanga ubushera bubaye bubi kuko nkunda kugira umutima ucira urubanza okay hanyuma iyo ucuruje ukagira amahirwe bakanywa bushera bakafatana no kuri icyo kijumba baba bashyiriye ngo bafatishe byibura ku munsi ushobora gukorera nkangahe ni nk'ibihumbi bibiri ariko nabyo mbikoze iminsi itatu nuwa ngo ibi bintu ubikoze mu gihe cy'iminsi itatu kubera kuburu kugira kubera ko mbona nahawe piriyave kandi nayo ufatanya nandi si ko mba mbona kubyiruka nka mutabishoboye ninde wundi ugufasha hari umuvandimwe wanjye bituwe neza jene nawe nyine yari yambwiye ati nta kindi nagufasha mu bushobozi mfite ariko icyo mfite naguha imbaraga zanjye ntabwo njye nabishobora kubitera ni umuvandimwe bya gicuti cyane bya gicuti akaza akagufasha mbese ari ukugutwaza ari ukucuruza ariko nabwo urabona ni ibintu bitemerewe by'ubuzunguzayi byo kubura ukugira agashoro wari wakahawe nande se n'uwagujije ubona se buriya uzayabona ukaba wanayamusubiza ahubwo nyine hari yari inzu ntayo nari mfite narindi kubwira imana ngo nindengere nyine okay muri rusange ni iki wasaba ubuyobozi bw'umurenge wa gasyata muri rusange nk'ahantu utuye kandi urwariye ufitiye ibibazo bitandukanye ni iki wabasaba nabasaba n'ukuri bagira ikintu bamfasha abana basubira ku ishuri cyangwa nanjye ngira ahantu nicara nagiye kuba umuzunguzayi nanabishoboye nanjye ngira ahantu deresi nk'abandi kuko n'ubundi ndi kugomeza kwiyangiza ari n'abo bana ntabwo nzabarera n'inkomezi iki kintu okay ni iki wasaba noneho abakunzi b'icyapa TV bagukurikiranye bumvishe ubuhamya bwawe bumvishe umubabaro wawe ni iki wabasaba muri rusange baba bagukurikiye ubu ngubu baragukurikiye nabasabaga pe nk'umuntu uyobowe n'umwuka w'imana imana yaremye igashyira ku isi wumvishe umubabaro wose kuko muri Matayo ibice 12:12 haravuga ngo ibyo mushaka ko abantu babagirira mubigirire abandi nkawe wakumva umubabaro ndimo nasohoye nkavuga nawe yagira icyo akora ku buzima bwacu kuko ntabwo bworoshye yego ubwo abafite umutima nyine wa kimuntu abafite umutima ukunda abakozweho ni inkuru bose mwese aho muri mu gihugu hano mu Rwanda ndetse no hanze y'u Rwanda mwese mubasha gukurikira
Icyapa TV kuri YouTube mushobora kugira icyo mwakorera uyu mubyeyi rwose nawe murumva afite uburwayi bukomeye cyane afite ibibazo by'ubukene mu rugo abana ntibiga imibereho nayo ntayo ubuzima burakomeye cyane aho waba uri hose nawe wagira ikintu ukora rwose uraza kubona nimero ye hasi ahangaha kuri iki kiganiro ube wabasha kumuhamagara muwe mwakwivuganira ibindi birenze hanyuma nubundi wagira ikintu ukora ubifashijwemo n'Imana nubundi baravuga ngo iyo utanze nyine ugatangana umutima mwiza nubundi Imana igende gushumbusha byose bikagenda neza twibutse amazina yawe Mushimiyimana Olive kindi nashaka kurenzaho na papa byumva wandeze nk'umuntu nakoreye igihe kingana kuriya rwose nk'umuntu ukomeye nawe yagira icyo abikora nk'umuntu w'umubyeyi yitwa Fabie ni umuntu ukomeye mu ruhe rwego rwa gisirikare ubu byanze bikunze nawe aragukurikiye araza kukumenya hanyuma wenda nawe yagira ikintu akora ni Fabie papa nde papa Didi icyo gihe mwa Didi na Diane icyo gihe mwabanaga bari batuye he bari batuye mu rubonobono musi yo kwa gasana yego ni umubyeyi nawe ni umuntu w'umubyeyi urumva ni n'umuyobozi byanze bikunze nawe nabone iki kiganiro ashobora kugira ikintu akora niyo mpamvu icyapa TV kiza kikagusura kugira ngo benshi babe bagira ikintu bakora mu gihe babonye hari uburyo runaka bafashamo umuvandimwe hanyuma ubuzima bugatemera vuga isengesho rigufi ya hanyuma dusoze Mana turagushimye tubaguhimbaje tugushimye neza tugushimye urukundo rwawe waturinze ubana natwe nyiringabo Imana warinze abanyarwanda n'abanyarwanda kazi none tugeze kuri iki gicamunsi turi bazima habwe icyubahiro nyemerera Uwiteka Imana nyiringabo wongera ufumba turi igipfunsi cyawe uhaze ku imitima y'abantu bose kandi wongera Uwiteka Imana urengera igihugu cy'u Rwanda ugendagende mu mpande z'isi wongere wite ku batagira shinge na rugero utabara ubwoko bwawe ababuze uko bagenza ugira uko bagenza kuko uri Imana ishoboye byose urakoze kuko byumvishe urakoze kuko uri Imana itabara byose tubisabye twizeye mu izina rya Yesu Kristo wambere mu gusa amen nuko rero icyapa TV naho tubaye dusoreje uyu mubyeyi rero arababaye cyane rwose nimba wakurikiye neza bigire icyo bikubwira hanyuma ugire icyo wakora reba neza hasi ku kiganiro wabona nimero ye hanyuma ubashe kuba wamuvugisha cyangwa se umwohereze n'ubutumwa bugufi bye murakoze cyane ciao